mu bihe by'imvura tuzacuruza neza tuzaje kuzana ibihungure y'amashimo mu murenge wa Rurembo umwe mu mirenge igize akarere ka Nyabihu igizwe n'imisozi miremire kandi hanamye abahutuye bavuga ko kugeza umusaruro wabo ku masoko ngo bibasaba kumanuka imisozi bagaterera iyindi kuri ubu icyo kibazo gishobora kuba kigiye kuba amateka kuko muri uyu murenge wa Rurembo hagiye kuzura isoko rizajya rifasha abatuye muri uyu murenge ndetse nabo mu nkengero zawo twebwe bwacu iri soko ritari ryubakwa twa dufite ikibazo gikomeye kandi kitubongameye cyane ko twabaga twagiye nko kurangura nk'utujumba mbese bakaje batandika nk'ahantu hasi utunyanya bagatandika hasi wagiye kurangura turagatandika hasi kuko n'abantu bavuga hano bashanibiraye muri bigimari babiza kubiza nayo bakavanga aho gashira hasi muri vunga ibirometo birebire cyane ariko kubari twegereye ahangaha biradufashije ku buryo umuntu ayivana hejuru ririye kubitandika hanga gacuruza bizamwohara na zangendo nabirangiza yashubireyo asubireyo byatubira shubitse ko tubera byiza iri soko ritarubakwa twari tubayeho nabi tujya guhahira mu isoko rinini rya Kabaya tukabyuka saa 10 tukaje guhaha tukagera ino twakerewe akenshi tukaburara ariko ahiri soko muri duhereye tureje duhahira ibintu hafi wacu abatuye umurenge wa Rurembo babwiye ibitangazamakuru bya Flash ko iri soko kuba ryubatswe ngo rigiye gushyira iherezo ku mvune bahuraga nazo barema yandi masoko ari kure yabo bityo bibafashe mu kwiteza imbere mbo icyo bizadufasha kwiteza imbere icya mbere imihahiranire izarushaho kugenda neza kwa gukora ibirometero tujya gukora ibirometero nka 30 tugiye mu soko ntabwo bizongera kuba kubera ko tuzaba turi kwibonera mu mudugudu soko ryubatse biradufasha kwiteza imbere cyane kuko urugero nge nitanzeho urugero umuntu yabaga yagura ibishyimbo yamara kugura ibishyimbo bikaba ngombwa ko tubifata tukabijyana ku Kabaya ukabona kugenda no kugaruka nitike ariko mu mwanya wo kubicuruza ahangaha inyungu niho zizarushaho kwiyongera tukiteza imbere ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu nabwo buvuga ko kubira isoko ryubatswe muri uyu murenge ngo ari igisubizo kuri aba baturage batuye umurenge wa Rurembo ngo rikaba rigiye gutuma n'ibicuruzwa byabo bitangirika Mukandayisenga Antoinette ni umuyobozi w'akarere ka Nyabihu murabona n'ahantu ni mugari ni kure ya Byangabo ni kure ya Gasiza ni kure ya Kabaya noneho hariho n'ukuntu abaturage abacuruza bagiraga gutya utwo ducuruzwa twabo ugasanga barimo baragenda bicururizana ku masantire nyine hasi ku buryo tubona ahubwo bijyanye n'ubushobozi bw'akarere mu myaka iza wenda mu ngengo y'imari iza dushobora kuzatekereza uburyo twakagura cyangwa se tukareba n'akandi gasantire kari hirya bigora kugera aho ngaho naho twagenera akandi gasoko nka kariya ubusanzwe abatuye umurenge wa Rurembo baremaga isoko rya Byangabo riherereye mu karere ka Musanze ndetse n'isoko rya Kabaya riherereye mu karere ka Ngororero Umuhoza Honore Flash TV mu karere ka Nyabihu mu burengerazuba bw'u Rwanda.